Hello everyone, amazina yanjye nitwa Itangishaka Ahmed, nkaba ndi umunyamakuru wa Masaro TV. Masaro TV muri kano kanya twamaze kuzuza aba subscribers 1000. Icyo tugusaba rero ni ugukora subscribe nyinshi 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 cyane, kubera ko noneho ibiganiro bigiye kujya byisukiranya, ugakora ama share menshi cyane. Ikindi kandi ugomba kujya muri comment hasi ukatubwira icyifuzo cyawe cy'ibiganiro twari dukora, kugira ngo noneho dukomeze tuzamuke hejuru, noneho mutangire kubona ibyo mujya mwifuza. Ciao ciao, icyo tubakeneyeho: share, subscribe, views, like. Ikindi kandi Masaro TV, kuri ba bandi bashaka kwamamaza ibikorwa byanyu, ntabwo twabibagiye rwose. Masaro TV turi kumwe namwe, ndetse ibikorwa byanyu ni nabyo byacu. Mutugane rero tubafashe tubamamarize. Masaro TV wadusanga kuri Facebook ni Masaro TV n'ubundi, Instagram ni Masaro TV, TikTok Masaro TV, ndetse na channel yacu ya YouTube ari nayo dushyiraho ibintu byacu byose, naho n'ubundi nta nijyazina, ni Masaro TV nk'ibisanzwe. Kuri nimero ushaka kuduhamagara, ushobora kuduhamagara kuri 0791982125, cyangwa se kuri 0787791869. Iyo ngiyo ni Masaro TV, mutugane tubafashe tubamamarize.